Wa gasaza we, nimba udakeneye ko izo mvi tuzipfura, ntiwongere kudusuzugura. Umva shamani, agasaza ni so. Umva, reka mbisubiremo neza kugira ngo mubyumve neza. Muze utarabisubiramo, 20,000 ntimubifata mukabigura ihene? Ibyo 20,000 bishire nyoko nawe. Ariko se man, abona bano batipe amakoti batiriwe, urabona bari bucyure umugeni. Cyore batanamuduhaye twamushimuta, tukamutera inda, tukabasubiza inzererezi, bakazamuduhera ubusa. Oya, oya. Man, njye ndabona bari buze gukotora bagataha ntayo bafite. Sinzi, tubahanga amaso kabisa. Ah, reka tubirebe. Ubundi aba nibo bako watuzaniye? Ariko se hari icyo udashona? Ko mbona ari inzererezi? Nibo nyine. Mbona bameze nk'ab'ikibungo sha. Uvuze ngo iki? Ab'ikibungo. Ariko papa, ugira ubwenge, urabona basa nk'ab'ikibungo. Ziriya ni inzererezi wa mukobwa we. Cyakora nawe ndabona ari mayibo. Umva man, mwebwe mutuze, twazanye umuntu uzi kudusabira. Nizere ko arasaba nk'udasaba ibigori. Umva, ndamwizeye wanjye. Reka duhereze abasore bato umwanya batubwire ikibagenza. Muze ntudusuzugure, aya makoti twambaye ntabwo ari ay'ubuntu. Ese mwana muto, urabona iyi nzu twebwe dutuyemo ari icumbi? Muze, ntabwo ari byo dushatse kuvuga. Ntebera babakwe uwo kuvuze tutaguhaye ijambo. Umva man, njye nibakomeza kudusuzugura ndahaguruka njye kurwana nabo. Kambere nibatuzanira ibyo kunywa tubanze tubakire, nubwo tutari twamenya ikibagenza. Mbere yuko tubakira, nibabanze batubwire ikibagenza wa mugani. Ariko nta kuntu mwabanza mukatwakira, twamara kwijuta tukajya twavuga icyatuzanye? Numara kwijuta uraba ukitubwiye ikikugenza ra, turaba tukimenya ahantu munyuze uri gushaka ibyo kunywa hakiri kare. Gutyo rero babyeyi, muba mushatse kugaragaza ko tugenzwa n'inda. Yego nyine nayo irimo, kuko ni itegeko kuzimanira abashyitsi. Ariko nyine sicyo cyatuzanye. Niba atari ibyo byabazanye, nimuhaguruke mutubwire ikibagenza. Mu by'ukuri rero, uyu musore wacu Kasha yakunze, yabengutse umukobwa wanyu. Oya, oya. Yego. Ubu ndashonje, mu kanya Bariganye ndabapfuye. kuva na kera, kuva muri pirimeri yaramubengutse. Ikigaragara cyo uwamurangazaga mu ishuri yagaragaye. Ariko se papa, uzi imyaka amaze kumara iwawe? Wagabanyije amagambo ko baje kunjyana. Si njye wakubyaye, ni njye ukurera. Uri umwana wanjye, ndacyakurera, wemere no gusazira hano iwanjye ari njye ukikurera. Komeza rata twumve. Nibyo koko yaramurangazagara, ariko n'umukobwa yari indangare. None ubwo mwakunze indangare? Ibicucu ariko birakundwa. Niba umukobwa wanjye mumwise igicucu, muhita muhaguruka mumvira mu rugo. Ariko se papa, wakitonze ariko. Nakubwiye ngo nzibaho, nubura umugabo uzacyurwa na musaza wawe. Aha nakomeza aryogora. Ariko ubundi iyi mbwa y'umusaza idusuzugura gute? Wa gasaza we, nimba udakeneye ko izo mvi tuzipfura, ntiwongere kudusuzugura. Umva shamani, agasaza ni so. Ujye umenya ko papa mutangana. Mutuze, mutuze, twumvikane, tubanze turangize icyatuzanye, sibyo? Ahubwo nimutubwire inka twabaha, ubundi muduhereze umukobwa tumujyane. Erega avuga agakobwa nkuko nanjye ndabona ari n'akamaro. Ku bijyanye n'inkwano rero, umukobwa wacu twamureze neza. Muzehe rero, umusore wacu natwe ntabwo twamuragiye, nawe areze neza. Umukobwa wacu rero, ukuntu twamureze neza, muraduha 2,000,000. Ampaye 2,000,000 se muraduhana n'inzu mubamo n'ikibanza cy'ubutaka? Wapfa urumva bishoboka se? Ariko kugeza n'ubu sindumva ukuntu igare rigura 2,000,000. Ariko iryo muri Tour du Rwanda rigura 8,000,000. Iryo se ko ari irya Tour du Rwanda, iri ngiri nkaba nduzi ari matabaro itwara imizigo. Umva, reka mbisubiremo neza kugira ngo mubyumve neza. Muze utarabisubiramo, 20,000 ntimubifata mukabigura ihene? Ibyo 20,000 bishire nyoko nawe. Ariko se papa, ibintu by'inkwano wabiretse? Hanyuma ngo utange ku ideni. Ariko ubundi uyu mukobwa batuzaniye gusaba ni nyabaki? Umusore waratestinze? Testing iki se ko yabyanze? None ubwirwa n'iki ko ari umukobwa? None siri kubona ariya atari amabere. Tukuzanira inguge ko nazo ziyagira. Ariko ubundi wowe ko twakuzanye ngo dusabire, ukaba uri kutubaza byinshi, menya ko twakwishyuye. Nibyo koko mwayishyuye pe, ariko sinibaza ukuntu bari kunca inka kandi n'uwo bagiye kumparira. Si ubu ngubu ko mbona uyu nguyu we yazanywe no kudusebereza umukobwa. Muratwihanganira. Barakwihanganira se? Barakwihanganira ibikiri? Barakwihanganira ukuntu ukiri umukobwa nakunze wowe? Cyakora warakunze Ubu pe. ndashonje, mu kanya ndabapfuye. Urukundo ni impumyi, ndabibona. Oya. Ibi birangwa nk'ibikiri.